Yewe abatisi, abatisi we, yewe abatisi, wamaturanye wanabaye uyu guhamagara. Umva nkubwire. Wafunguye. Umva nkubwire nyine. Wafunguye nka tukavuga. Ayo mabyi urayakura. Oya, reka nkubwire ukuntu byagenze. Nijoro nari ndyamye, urumva, noneho nshaka kunywa, nshatse kunywa numva imbwa hanze, noneho mpita mvuga ati reka njye mu buriri. Ndabyuka mbiri. None se uri kumvugira ngo bigende gute? None se Wirirwa unywa rwa rumogi, nkubwire. Ndayakuraho. Banza uyakure mbere y'uko usohoka. Oya, njye nyine reka nsohoke. Banza uyakureho. Oya, ngo Nutayakuraho ntusohoka. ngo nanteye. Utayakoraho ntusohoka, kigoryi. Ngo nteye imiswi. Wanteye imiswi. Oya, ndabikuraho, ariko reka tubigire. Ikintu gifite ubwenge, gifite imyaka 25, kikajya mu buriri. None se 25 ni ukunywa? Wowe se kunywa kandi ufite 30? Mfite aho ni. Urumva unywa hehe? Agikubita inkonje. Waba uri kunywa hejuru yawe se wa Genda ukure hariya. wakabunywa, urumva? Genda ukure haya mabi. Genda, oya, nayo ndayakuraho gataka mu ndeka ndeka yakurishe soro nayo. Uyakurishe isoro, nawe uragahinda. Wowe tujye njya kuyakuraho se, njya kuyakuraho. Mbona Wandebera ushaka se kuki buri gihe Mbona ushaka ushaka inamba? kunshika. Uri kujya uba ushaka inamba. Ari amabyi urayakuraho. Ndayakuraho, ariko na Ndongera kurara mu buriri, Uri uburare, ahubwo urayakozamo. Uburiri burimo amabyi. Urayakozamo umutwe. Wanyweye, wanyweye Nakubwiye, nabyutse. Wanyweye urumogi, nkubwira. Nabikubwiye. Wanyweye Uraba urumogi. ureba ukuntu usigaye umenyera, usigaye nywamo ingofero. Nakubarura, urumva? Ngaho mbarura none. Nakubarura. Ngaho mbarura. Urumva? Mbarura wa kigoryi. Oya, ndekura, nga ndekura. Barura wa kabi. Ndekura. Gakubitwe n'inkuba yambaye ishashi. Ndekura, wakubiswe nawe ujya Ukina gusa nawe nk'inyama urabona. y'inyoni. Ukina nawe urabona. Wagira ngo nyoko yakubyaye yananiwe, wa mabyibu. Njyewe? Wowe. Wajya nawe. Nyoko yakubyaye yananiwe, urumva? Sitamufatanyije. Njye se mfatanyije na nyoko? Nawe urabona nsa nawe? Nganyica, nyica, nyica, nyica mama kwe. Ntanakwica ariko, ntanakwica jyewe, ntanakwica. Urumva? Ntanakwica ariko. Wanyishe. Ntanakwica jyewe, uranzi wowe. Aranyishe, aranyishe. Uranzi ibyo ukina nabyo, urabizi. Mama yiwe! Mama ye. Ma, aranyishe. Mama ye. Murabare. Ari amabyi urayakuraho. Ushaka kunyisha ntabwo numva, sunyishe. Ari amabyi urayakuraho. Sunyishe. Ari amabyi urayakuraho. Ndapfuye, ndapfuye. Ari amabyi urayakuraho. Ndapfuye. Ari amabyi Ndapfuye. urayakuraho. Ngareka njya kuyakura basi. Ndapfuye, ndapfuye, ntabwo uranyishe. Gira vuba vuba. Uranyishe. Kuraho ayo mabyi. Ndayakura, ntabwo nyakuraho, ntabwo nayo nkuraho. Nayo ukuraho. Wapi, engatega nyakureho basi, wari unyishe, reka nyakureho. Aya mabyi urayakuraho, ntuyakura. Reka nyakureho. Wanyweye urumogi, ibyo bimogi n'ibitabi n'ibiki byose, buretse ibintu ngiye kugukorera ntabyo. Ayo mabyi wayakuyeho. Nta soni mugira nyine, nta soni. Kuyajugunya ahangaha wa kigoryi, kuyajugunya ahangaha ubundi wowe kuyajugunya ahangaha, kuyajugunya ahangaha, kuyajugunya ahangaha, kuyajugunya. Ari amabyi urayakura isayi, kuraho intoki, kuraho intoki vuba vuba. Anye mu gihe ntabwo yanya mu buriri ngo mwemere. Siba, siba. Reba ukuntu agize, reba pa. Tuvuga, reba ukuntu mugize gusa kumwisha. Mwice. Kumwishera. Ayo ni amabyi akuye mu buriri. Reba Reka mbabwire. Aranyishe. Ko mbona Aranyishe. urugo mwarutariyeho cyangwa nk'aho ari urwanyu? Wagira ngo wakibyaye wananiwe cyangwa ngo karabukirwa. Bimeze bite ko bamwe bafatanye ngo mashingo? Bimeze bite? Ko hano yo mu buriri. Ko rero ibintu Utanyiciye umwana wawe. Utanyiciye umwana. Murekure cyangwa byagenze bite? Noneho karababonye kari karakasa, karababonye kari. Ndakuvuga ngo rekura. Ngo beza bite? Ngiye kubakubita noneho. Ngo? Ngiye kubakubita. Uri se? Ukubite nde? Urebe n'ubuze byabaye bite? Yego, ngaho mpondagura. Ujya kugira ute? Cyamugema. Ujya gutaka kugira ujya kugira gute? Muze mwese mwahawe inzarwa, muze muzimfatiraho. Wumva ngo beza bite? Cyabyihorera. Ngo uranayanguye cyangwa ubeshyera umwana? Ngaho mureke. Cyabyihorera. Uranayanguye umwana, cyangwa kubaza? Uwo muhava muwujyane iwanyu. Bigenze bite? Ngo ndi uruhu. Ndavuga ngo Nyine yakugize. Njye ndi uruhu. Irekure umwana umbwire. Reka nkubwire wa muhungu. Papa ndekura, papa ndekura, papa ndekura. Okay. Ndekure umwana Mama wawe. ndekura. Si hawe. Mama ndekura. Ndekure umwana wawe mbone. Yego, nsiga mama, umukinga, Wowe nsiga yagiye mama. kugisangegera. Oba, ndekure umwana wa si hawe. Njya nsiga mama. Ushaka kurekura umwana? Urya uriya nagira ngo ndohita Mama, umwana ngiye ngo kuko ajyanege. Ngiye kuko Ararya ntabwo Reba urya. ukuntu ari kunsiga amabyi. Arya abanye Reba ntabwo ukuntu urya. ari kunsiga amabyi. Umva nkubwiye. Ari hari. Usanze ameze. Uransiga amabyi. Uransiga amabyi. Ntabwo umwana ikurira umwana. Neza ko bari Wamurekura. Wamurekura. Umva. Kandi Cyangwa bagusiga Waba insenda. upimye amabyi Papa, ukabimenya. ndakubangamira. Ngo Urapimye Reba ukuntu wemane. basize amabyi, reba ukuntu basize amabyi. Egora. Urapimye umenya ikiro cyanjye. Yewe abakisi, abakisi we! Ompa. Yewe abakisi! Ntuzabone mvumwanane. Wamaturanye wa wanabaye. Ntasane. Uyu guhamagara. Warapimye gusa wamenya wari wari. Cyangwa utekereze ko wanyenza abantu. Yewe abatisi! Batista nini? Batista nini? Wanabaye ye! Ninde Batista? Ntasoni. Wajya ku gise wowe. Wewe waba waragiye ku gise. Ntabwo nabo Wajya ku gise. mwemerera umuntu njya mu nzu, mwemerera umuntu njya mu nzu. Yabona wayareye. Ngeze njya mu nzu. Wabese uko yari yasongeye. Uriya Unabona ko nta bifite Uri- Mama, ndaje ndakubaho Ntasoni. mu kibu. Wibeshye. Ndakwirukanye hano. Wowe urajya kwa Ntabwo wagaruka muri ino nzu. Urajya kwa kurwaye kuku. Nyakuvutse niyo kubaka urugo. Yakuba kurwa urakoza we. Fata ikariso y'umukara wawe. Ntasoni. Genda. Yakuba kurwa Ubundi aya urakoza. macuho, ubundi aya mabyi. Ndakubwiye ngo. Dore ndagusibije ku wewe munsi ntabwo uciye mu ndangamuntu. Muranyirukanye. Wagihunyiraho. Urareba nk'inturumbutsi. Urareba umeze Ariko nk'ingemera ndaje. icitse Kanze nza n'umuhungu, kanze nza n'umuhungu aho kuru aho kwagira ngo uvemo muraruvamo. Umuhungu wahe? Kanze nza n'umuhungu wahe? sha. Nguzane iki? Byihorere ibyo ngibyo mukina nabyo ntabwo. Ahubwo reka nkubwire. Byazatuma gushaka umurunga. Kanze nza n'umuhungu. Ngo make. Kanze nza n'umuhungu. Ndashyira mu rugo. Fata umufuka wawe. Urabona kubibona. Fata umufuka wawe. Ihute rero ushobora gakora hirya yawe. Ara none utagaruka nangabe. Ndavuga ngo ihute. Ndakuba kurwa wari. Sigushaka hano. Oya guma mu nzu. Ujye urinya numara kurinya wowe urangize urebe nk'inturumbutsi. Uzo nkwetu umwana wawe. Ntarebe ni munyirukanye. Nta gisonyo. Njyana ninjye wanteye mu buriri se. Nino hayeye. Ikiriya kiko ryiranda. Urareba nk'imbwa ni wowe yagagosi wowe. Uzo muzo ndi Reba umwana. amabyi Ni wowe munsize mu unywa maso. amata asa nkawe. Wowe unywa amata asa umweru. Wowe unywa amata asa umweru nakubonye. Muceceke aho ngaho. Niko muzi kuvuga nk'isitari. None si. Injira nkwereke igitoki. Ko tumwirukanye tujye tubaho dute? Injira. Agiye kuzana rumwe ruzagenda rutambitse ibirenge. Dore cyanaguhutaza wajyana. Funga. Ni kuruciye. Rero ikibazo cyacu Zari ndetse ukore. nuko kuruciye. None se none ndajya gutunda amata. Ndetse rukingukira. Nese rujya he? Ariko Nta soni. byarangiye. Urumva byarangiye ariko runo Kati, kati.